nukubarara tukubararira imana ya nyakubahwa Nebukadinezari kandi umuntu utari bubikore uwo muntu arajugunywa mu itanu ry'umuriro ugurumana. Reka ngusuze kandi ngushimire wowe udukurikiye aho udukurikiye uherereye hose. Imana iguhe umugisha cyane. Amazina yanjye ni Jerry nk'uko bisanzwe. Turagarutse ku mu biganiro byacu bitandukanye, ubuhamya ndetse n'ijambo ry'Imana. Uyu munsi ni ijambo ry'Imana kuko biravuga ngo mbere y'uko usoma ikintu icyo ari cyo cyose ngo ab'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana. Rero natwe muri iki gihe dukeneye umutsima, umutsima wundi ukomeza umuntu ukamutera imbaraga. Rero nta wundi mutsima twabona muzima ni ijambo ry'Imana. Uyu munsi ntibisanzwe, rero ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Ndakwakiriye cyane. Urakoze cyane. Amakuru ndashima umwami Yesu. Ndashima umwami Yesu cyane rwose cyane. Aba batangira utwibwira abadukurikiye. Amazina nitwa Ndacyayisaba Elia. Umugabo ushima Yesu impande zombi. Amen. Umugabo uhamya ibya Kristo. Ndi n'umugabo mu rugo iwanjye. Yego. Kuko kano sininya ukavuga. Oya ntugatinye kuvuga. Kuko Imana yakoze iby'imbaraga. Yego. Ni byiza cyane rero. Ubundi ijambo ry'Imana niryo dukeneye cyane cyane. Yego. Ndakwakiri rero ngo tugaburire ibye umutima wawe Imana yashyize ku mutima wawe. Yo. Mani gomugisha. Yego. Ndanezerewe rero. Nanjye mbahaye ikaze abadukurikiranye, mbahaye ikaze mu ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, waba wihebye, waba ubona ko bidashoboka ariko ku Mana byose birashoboka mu izina rya Yesu. Tugiye kuganira ijambo nahaye intego cyangwa se isanganyamatsiko cyangwa se topic iterwa n'uko uyumva. Ijambo nahaye isanganyamatsiko ivuga ngo Imana yacu ibasha. Imana yacu ibasha niyo topic tujye kuganiraho aka kanya, kandi mvugana n'umuntu wese udukurikiranye yumve ko Imana yacu ibasha, irabasha. Ni jambo dusanga mu gitabo cya Danyeli ibice byaho bitatu umurongo waho wa 25. Aha, ibice bitatu 25 haravuga ngo arababwira ati dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati kandi nacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Nebukadinezari yigira ku muryango w'itanura ry'umuriro ugurumana aravuga ati yemwe ba Saduraka na Meshaki na Abedinego mwa bagaragu b'Imana isumba byose mwe nimusoke muze hano. Nuko Saduraka na Meshaki na Abedinego baherako bava mu muriro. Muvuga cyane amen. Imana ishimwe rero, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Iri ni ijambo rikomeye mawe mu gitoro kugira ngo mbasangize mwebwe abari hafi, abari kure, abari abaryamye kwa muganga, abari mu magereza atandukanye. Aha, ababona ko byarangiye, ababona ko ubuzima bwabo buri kipu cyane byarangiye, nge kubabwira ko Imana yacu irabasha. Aba ni abasore batatu, abasore batatu. Aha, wa mbere ni Saduraka na Meshaki na Abedinego bageze mu kibaya cya Dura. Imana ishimwe cyane. Basanga itegeko gikubagaho, basanga itegeko gikubagaho, basanga umwami Nebukadinezari yarakoze ikigirwamana agihagarika mu kibaya cya Dura. Kibaya cya Dura, iyo tuvuga kibaya cya Dura ni kibaya cyari kirimo abantu b'ingeri zitandukanye, harimo n'ikigirwamana cyari kibajwe. Ariko aba basore kubera ko bari abahemurayo, abasore kubera ko bari barasogongeye Kristo, niba iravuga ngo umuntu arasogongeye mukamya ko Yesu agira neza, nimumwegere, niwe buye buzima ryanzwe n'abantu, ko ku Mana ryabaye irikomeza imfuruka. Imana ishimwe cyane. Abasore bari barasogongeye Yesu, bari baramuriye, baramuriye, barakomera. Iyo wakiriye Yesu kamu akakwinjira mu maraso, akajya mu misokoro, akajya mu nyama, akajya mu bitekerezo, mu bwonko, mu maso. Narindi ureba uvuga ibya Kristo, ureba ibya Kristo, utekereza ibya Kristo. Imana ni ishimwe cyane. Aba basore bageze mu kibaya cya Dura basanga itegeko gikubagaho.
basanga umutware w'umwami arababwira ati rero abanyabwenge bari hano mwese abavuga indimi zitari zimwe abapfumu abakonikoni mwese abakarudaya mwese abacunyi mwese mugomba kumvira itegeko ry'umwami arababwira ati rero nimwumva amasambuka mukumva amabura mukumva ibintu by'inanga by'ubwoko bwose bivuga mwese itegeko ni ukubarara tukubararira imana ya nyakubahwa Nebukadinezari kandi umuntu utari bubikore umuntu arajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana bibiliya irambwira ngo bari bacanye itanura ry'umuriro bawenyegeza karindwi ndashima imana ko bayobeye mu mugambi w'imana bayobeye mu ntego y'imana imana umuzo w'imana niho banyegereje uwo mucanwa barawenyegeza mu muzo w'imana muri karindwi mu gukiriza kw'imana mu gutabara kw'imana benyegeza karindwi icyo gusonga cy'umwami kinaniwe cyangwa ati umuntu utari bwubarare arajugunywa muri iriya tanura benyegeje karindwi ako kanya abashinzwe gukubita ibyuma barabikubita bamaze kubikubita abantu bose bari muri icyo kibaya cya duba barubarara bubaraye biriya ivuga ngo iki wowe udukurikiranye iravuga ngo abiringiye amagare n'amafarashi bose barunamye baragwa ariko abiringiye izina ry'uwiteka imana ndashima imana abiringiye izina ry'uwiteka imana abo bose barahagaze barembye abiringiye izina ry'uwiteka imana barahagaze barembye ndashima imana abiringiye izina ry'uwiteka imana mu bukene barahagaze barembye abiringiye izina ry'uwiteka imana umurwayi barahagaze baremye abiringiye izina ry'uwiteka imana no muri iki gihe cy'ifunga z'isengero barahagaze baremye mu izina rya yesu abiringiye izina ry'uwiteka imana abiringiye izina ry'uwiteka imana zaburi ijana na makumyabiri umurongo wabo wa mbere hari ijambo rivuga ngo iki rivuga ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo ubaruha n'iteka ryose ngo ni ku misozi gusa y'urusaremu ni ku iteka aguta abantu be uhereye none ukageza iteka ryose bibiliya ikavuga ngo iki rivuga ngo urufatiro rw'uwiteka imana ruracyahagaze kandi rwanditseho aya magambo ngo uwiteka azi abe bibiliya ivuga ngo iki mu kibaya cya dura abantu bamaze kumva amabura bamaze kumva amasambuka bamaze kumva inanga bose bikubita hasi barubarara ariko abasore batatu b'abaheburayo saduraka na meshake na bedinego bose ntibigira bubarara nta mpamvu yo kubararira ikigirwamana nta mpamvu yo kubararira igishushanyo bibiliya ivuga ngo iki bakomeza barahagarara barahagarara barema umwami abantu bunamutse basanga abaheburayo barahagaze baremye ndashima imana ko duhagaze twembi nubwo ibicanye byari byinshi turahagaze turembye nubwo indwara ari nyinshi turahagaze turembye nubwo ubukene ari bwinshi turahagaze turembye nubwo abiringiye izina ry'uwiteka imana bameze nk'umusozi wa siyoni utabashika kunyeganyezwa imana nishimye cyane umuntu wiringiye izina ry'uwiteka imana ntanyeganyezwa n'imiraba umuntu wiringiye izina ry'uwiteka imana ntanyeganyezwa na za karande z'imiryango umuntu wiringiye izina ry'uwiteka imana ntanyeganyezwa na za karede umuntu wiringiye izina ry'uwiteka imana nta na kimwe kimunyeganyeza imana yacu nishimye cyane kuko imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane ndetse mu mefeso havuga gatatu makumyabiri imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo imana yacu ni ntagucyubahiro cyane abasore barangije barabwira ati nimwebwe mwanze kubararira imana ya Nebukadinezari nimwebwe mwanze kubikora abandi babikoze abapfumu babikoze abarozi babikoze abacunyi babikoze mwebwe muhagaze ku cyo ku buryo mwaciye amazi itegeko ry'umwami dore urwandiko nguru uruvuga ngo iki umuntu utari bwubarare arajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana bibiliya ivuga ngo iki barababwira abasore banga kumva bakomeza kunamba ku mana yabo barababwira banga kumva bakomeza kunamba ku mana yabo nagira nangarize we nkurikiranye nubwo ibicane byari byinshi komera ku mana yawe nubwo intambara ni nyinshi komera ku mana yawe nubwo ibigerageza ari byinshi namba ku mana yawe kuko aba yiringiye bameze nk'umusozi wa siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhoraho n'iteka ryose imana nishimye cyane ako kanya umwami Nebukadinezari baramuhamagaza araza abageze imbere bibiri bivuga ngo iki abareba igitsi
ishuri n'umujinya mw'ishuri kubagaho abasore Nebukadinezari atera amagambo arababwira ati Saduraka Meshaki Abedenego nimwe mwabyitumye kudapfukamira imana yanjye abasore bamusubiza ijambo rikomeye baramubwira ngo ntabwo aricyo twabyitumye imana igendera muri twe hari ivugira muri twe hari ikorera muri twe hari baramubwira ngo ntabwo twayibangikanya iyo mwana utubwira iteretse mu kibaya cya Dura ni imana yawe ariko ntabwo ari imana yacu ni imana yawe ariko ntabwo ari imana yacu twebwe imana yacu twayizi ubukuru bibiri ivuga abana bazi imana yabo bazakomera kandi nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari mu izina rya Yesu abo ni abasore bazi imana yabo ni abakobwa bazi imana yabo ni abagabo bazi imana yabo ni abamama bazi imana yabo mu izina rya Yesu bibiliya ivuga ngo iki baramubwira ngo twebwe imana yacu twayizi erega ntabwo twagusuzuguye nyagasani twebwe imana yacu ikintu cya mbere tuyizi ni imana y'amaboko icya kabiri tuyizi ni imana ivuga ni imana y'umunwa ni imana ivuga icya gatatu ni imana y'amaguru ni imana igenda bibiliya ivuga ngo iki baramubwira ngo twebwe imana yacu turayiringiye icya mbere ifite amatwi yumva ifite amaguru iragenda ifite amaboko irakora ifite umunwa iravuga ariko iyawe twayitegereje aho iteretse mu kibaya cya Dura dusanga ifite amaguru ariko iyo imvura igiye barayanura dusanga ifite amatwi ariko iyo imvura ntabwo yumva dusanga ifite amaso ireba irori irori batangira bapfobya imana ya Nebukadinezari bibiliya ivuga ngo iki ako kanya Nebukadinezari ararakara ategeka ko babazirika babaterera mu itanura ry'umuriro bibiliya ivuga ngo iki atoranya abanyembaraga bo mu ngabo ze uwo ni Nebukadinezari atoranya abanyembaraga bo mu ngabo ze abategeka kuboha Saduraka na Meshaki na Abedenego ryari itegeko ry'ikubagaho ry'umwami ako kanya abanyembaraga barabazirika bazirika Saduraka na Meshaki na Abedenego bagiye kubajugunya mu itanura ry'umuriro mu ijuru inama iraterana mu ijuru inama iraterana barababwira ati yewe mwabaga umwe mwibarara cyangwa ntabwo muri bubarare abasore ariko nayo itadukiza ni amamvu nimwe yo kubararira ikigirwamana ni amamvu nimwe yo kubararira imana itabona ni amamvu nimwe yo kubararira imana idakora ni amamvu nimwe yo kubararira imana itagenda abasore bakomera ku mana yabo nijuru wabonye ukuntu abasore bakomeye ku mana yabo nijuru wabonye ukuntu abasore banambye ku mana yabo imana yohereza ubutabazi nijuru inama iraterana inama y'ubutabazi ndahanura ubutabazi ku buzima bwawe ndahanura ubutabazi ku rugo rwawe ndahanura ubutabazi mu bana bawe ndahanura ubutabazi mu mashuri y'abana bawe ndahanura ubutabazi mu mibereho yawe ndahanura ubutabazi mu izina rya Yesu ndahanura ubutabazi mu ijuru inama iraterana kuko abasore banze gukoza imana isoni imana nayo yanga kubakoza isoni manuye iki mu izina rya Yesu ndavuze ngo nidakoza imana isoni nayo nta soni zagukoza nidakoza imana isoni nayo nta soni zagukoza mu izina rya Yesu bibiliya ivuga ngo iki imana yohereza marayika araza yicara mu itanura umva kandi nakuye muri iri jambo wowe unkurikiranye umva kandi nakuye muri iri jambo wowe unyumva uri mu Rwanda cyangwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa uryamye kwa muganga wowe wihebye umva ikintu cya mbere imana ikora yohereje marayika mu itanura ry'umuriro abasore bataragera mu muriro imana yohereza ubutabazi abasore bataragera mu itanura ndashima imana yohereje marayika muri iryo tanura ryawe ndashima imana yohereje marayika muri uwo muriro ndashima imana yohereje marayika muri ubwo burwayi ndashima imana yohereje marayika muri icyo kigeragezo ndashima imana yohereje marayika marayika gutanze mu muriro marayika gutanze mu muriro kandi nta kintu kimuzanye ni ukugira ngo agutabare utarashira ni ukugira ngo agutabare utarashya ni ukugira ngo agutabare umuriro utaragutwika mu izina rya Yesu bibiliya ivuga ngo iki ako kanya marayika imana araza yicara mu itanura yicara mu muriro marayika nta kindi yakoze mu itanura yambuye ububasha umuriro arababwira ati komeza ugurumane ariko wambuye ububasha bwica komeza ugurumane ku buryo abari ku musozi babona waka ariko ububasha bwica ndabukwatse manuye iki muri iri jambo ndavuze ngo ikikwica imana icyambura ijambo ikigusebya imana icyambura ijambo ikije kugutwara umwana wawe imana icyambura ijambo ikije kugutereza cyamunara imana icyambura ijambo ikije kugusha mu byaha imana icyambura ijambo
Imana nishimye cyane, hari Imana yambuye ijambo, hari imbaraga Imana yambuye ijambo, hari umukene Imana yambuye ijambo, nubwo bigira Imana ariko ntabwo bizagutwika, Imana ibyatsi ijambo, Imana nihabwe icyubahiro, hari ibintu Imana yatse ijambo, iyo diyabete Imana yatse ijambo, iyo kanseri Imana yatse ijambo, iyo sida Imana yatse ijambo, ibyo bihombo mukazi Imana ibyatsi ijambo, iyo mibereho ipfuye Imana ibyatsi ijambo, ubwo kuri ubwenge kw'abana mu ishuri Imana ibyatsi ijambo. Ndashima Imana ko hari ibintu Imana yambuye agaciro, iyi Nebukadinezari atoranya abanyembaraga bo mu ngabo ze. Biriya ivuga ngo iki? Ako kanya marayika w'Imana yicaye mu itanura, umuriro awambura atsikamira imbaraga zica, atsikamira imbaraga zica, marayika atsikamira umuriro wica, ariko ukomeza kugurumana, ariko marayika asinyira undi muriro mu ntoki ubwo wica, abasore babanazemo bazicana n'umuriro usohoka. Uyu muriro marayika yohereje hanze urajya gusumira bya binyembaraga bya Nebukadinezari, urajya gusumira bya binyembaraga bya Nebukadinezari wa Saduraka. Imana iki muri iri jambo? Njye ndi umuhanuzi, ndahanuye mu izina rya Yesu. Imana itoranya ibinyembaraga mu kurwanya ibyice mbere, itoranya ibinyembaraga muri ubwo burwayi urwaye, imana itoranya ikinyembaraga cyakurwanya, imana ikice mbere, imana igira ibintu itoranya muri ibyo bigeragezo. Ikigeragezo cyagusebya, imana ikigerageza abantu bose batuziho, imana igitoranye, imana igishiririze mu izina rya Yesu. Bibiliya ivuga iki? Nebukadinezari ako kanya arebye abanyembaraga biwe, abona bashiriye, abona bahiye, ako kanya yubura amaso areba mu itanura ry'umuriro. Umva ijambo ukuntu rivuga wowe nkurikiranye, areba mu itanura ry'umuriro, arebye mu muriro hagati, abonamo abagabo bane, uwa mbere yari Saduraka, uwa kabiri yari Meshaki, uwa gatatu yari Abedenego, ariko inyuma abo basore hari n'ishusho y'uwa kane. Iyo shusho y'uwa kane ni umwana w'Imana. Ndagira nimanure iki? Uyu mwana w'Imana aje atavuze ariko araje, uyu mwana w'Imana aje atamuteguje ariko araserutse, mu izina rya Yesu. Kuko wiringiye Uwiteka niwe umukoza isoni, kuko wanze gusambana mareka w'Imana aramanutse, kuko wanze kwiba mareka w'Imana aramanutse, kuko wanze kunywa inzoga mareka w'Imana aramanutse, kuko wanze kujya mu bapfumu mareka w'Imana aramanutse. Akira marayika w'Imana ugutanze mu kigeragezo, humura ntabwo uzaseba, ntabwo ikigeragezo kizakwica. Marayika w'Imana agutanzemo mu izina rya Yesu. Akira ubutabazi, akira kuregerwa n'Imana, akira gukira, akira gukira iyo ndwara, akira gukira iyo sida, akira gukira ibyo bihombo, akira umwana wo utabyara, umaze igihe utabyara, akira kubyara mu izina rya Yesu. Umanuye kubyara in the name of Jesus, akira kubyara mu izina rya Yesu. Wowe utakoresha Imana isoni, nayo nta soni izagukoza. Ndabivuze ndi umuhanuzi. Wowe utakoresha Imana isoni, nayo nta soni izagukoza. Wanze kuyitari kandi abandi barinywa, ariko wowe wanze kurinywa, ntabwo Imana izagukoza isoni. Wanze ko ugukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, nayo ntabwo izemera ko isoni zigukora mu izina rya Yesu. Ubwivuga buke uwo mwanya umwami Nebukadinezari atangazwa no kubona abasirikare biwe, abanyembaraga bari baboshye Saduraka na Meshaki na Abedenego bashiririye, ariko atangazwa no kubona abagabo batatu barimo bagendagenda mu itanura ry'umuriro ntacyo babaye. Reka muhanurire mu izina rya Yesu, nutakoze Imana isoni uzagendagenda mu ntambara ntabwo zizaguhitana, nidakoze Imana isoni uzagendagenda mu kigeragezo ntabwo kizaguhitana, nidakoze Imana isoni nawe nta soni zizagukora. Imana ishimwe cyane, nidakoze Imana isoni nawe nta soni zizagukora. Uwo mwanya Nebukadinezari aratangara, abona mu itanura ry'umuriro abantu bane bagendagenda mu itanura ry'umuriro, ahamagara ba bandi bacanye umuriro, ahamagara bawengegeje, ahamagara abakomerezi, ahamagara n'abandi b'abakubisi b'ibyuma, arababwira ati hajya twataye mu muriro abantu bangahe. Baramubwira ati twataye mu muriro Saduraka na Meshaki na Abedenego abantu batatu.
arabya ngo jewe ni mugabanya magambo ndimo ndareba mu itanura abantu bane Sadraka Meshaki Abednego ariko nyuma yaho ndahabona ishusho y'uwakane yasanye y'umwana w'imana ndashimira Kristo umanutse mu ntambara ndashimira Kristo umanutse mu kigeragezo ndashimira Yesu ijambo rivuga ngo iki kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro niyo kubwo gusuza umutima k'umukene niyo ndahagurutse nikubiteka imana avuga nje gushyira mu mahoro wowe wacinira ingoni nje gushyira mu mahoro wowe wataye mu itanura nje gushyira mu mahoro wowe Ubaruse nje gushyira mu mahoro uko bavuzaga itazabyara nje gushyira mu mahoro akira amahoro Kristo atanga akira umugisha w'Imana mu izina rya Yesu akira promotion kukuta ku mujyi w'Imana isoje nawe nasenyeza gukoza mu izina rya Yesu ako kanya Nebukadinezari avuga n'ijwi rirenga arahamagara avuga ngo yemwe wa Saduwaka na Meshaki na Abedinego mwa bakozi b'Imana isumba byose musohoke muri gatanu ndashimira Imana ko nasenye itanu Nuwo agiye kuvuga ngo ntitubisohoke mu izina rya Yesu ndashimira Imana ndashimira Imana ndashimira Imana ndashimira Imana wowe nkurikiranye uri mu Rwanda uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndashimira Imana waba uri kumwe n'umuntu nkurikiranye ngaho wowe urimo kumurikirana uri kumwe n'umuntu nkurikiranye ufate mu kiganza amasegonda abiri nkubwire ngabakunaze mu itanura ndabona bagusohoye muri gatanura kandi Imana igutabaye bateranye igutabaye bahe igutabaye bahari abarozi bari bateranye abapfumu bateranye abakonikoni bateranye bateranye abakarudaya bateranye abakomera bateranye abenyegesa bateranye bose bari bahari amasore barangije batera intambwe basohoka mu itanura ndashima gusohoye mu itanura abawucanye bahari ndashima gusohoye mu itanura abawunegeje bahari ndashima gusohoye mu itanura abakomerezi bahari ndashima itoranije ibinyeri imbaraga bya kurwanya tubyishimire mu izina rya Yesu Imana ishimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro kandi ndashoje mwakemesha w'Imana nari mani ubuhanuzi bukomeye bavuga ngo sohoka mu itanura abawucanye bahari kandi Imana yacu ibasha gukora tugomba gusaba ndetse ndakubwira uko imbaraga zawe nyinshi zidukoreramo Imana ni ishimwe cyane yari ndatayisaba Eliya umukozi w'Imana isumba byose God bless you ciao amen amen urakoze cyane Eliya hari umuntu ushobora kuba yumvise ijambo ry'Imana akwifuza ko mwazasengana cyangwa se mwazaganira by'umwihariko ukamufasha kuko muri uru rugendo ntabwo umuntu umwe yakwigira waduha nimero kugira ngo bizorohere nimero z'umukozi w'Imana 0783 9 3 6 6 0 8 3 6 6 6 uzayihamagare uzamurusha w'Imana God bless you urakoze cyane twizere ko n'ubundi nitugukenera uzongera ukaza ukaduhesha umugisha turahari amen thank you